Kuru wakawe mjitondo ni mguru wanzari kwa Pascal Simbikangwa, wali kapiteni mungawozari ndaga Juvenal Habyarimana, wali mkuru wigihugu, rutangia kubura nishkwa mubujurire n'urukiko rw'Ibobigny, mu nkengero za Paris mu Bufaransa. Nuko rutangira bundi bushya nkuko bigenda muri iki gihugu ku muntu wajuririye ibihano yahawe mu iburanishwa rya mbere muri Cour d'assises nkuko Maître Richard Gisagara ukora umwuga wo kunganira abandi mu nkiko aho mu Faransa abisobanura. Azongera yiregure atangi ibimenyetso bye byo kwiregura abandi abashinja abantu baje gushinja bongere bumvwe abaje gushinjura bongere bumvwe urubanza afite uzongera uranishwe burundu ubundi bushyashya bundi bushyashya none ni rurangira urukiko ruzafatira umwanzuro nyine ufata icyemezo rumwemeza icyaha rumukatira igifungo gishobora kuba kirekire cyangwa se gito ugiranyije n'icyafashwe mbere umurero mu bujurire icyaha gishobora kumuhama cyangwa ntikimuhame urukiko nirwo ruzabivuga ukaho n'uwenda n'ubushobora no kumukatira igifungo cya burundu nkuko mu minsi yashize urukiko rwa Paris rwakatiye bangenzi n'abarahira igihano cya burundu nubwo bimeze gutya ariko ngo ibi ntibiteye ubwoba abaregera indishyi mu rubanza. Alain Gauthier ni perezida wa Collectif de Parti Civil pour le Rwanda, ishyirahamwe riharanira ko abakoze jenoside baburanishwa. Kuri uyu wa mbere nimugoroba yiteguraga kwimukiraho Ibobigny kugira ngo abone uko azakurikirana uru rubanza. Kuri we ngo ubu bujurire bwakagombye kuzaha isomo n'abandi baburana imanza za jenoside batekereza kuzajurira ibihano bakatiwe. On espère que non seulement la sanction sera confirmée. Twizeye ko igihano kizongera kigashimangirwa ndetse ahubwo twiteze ko kizanongerwa. Je dirais augmenter ne serait-ce que pour décourager kugira ngo bice intege abatekereza kuzajuririra ibihano bakatiwe mu zindi manza zizaza abatanga bamwe baje kwerekana uruhare rwa Pascal Simbikangwa sinibaza impamvu urukiko rw'ubujurire utazashingira ku buhamya batanze mu rubanza rwa mbere. Ne retiendrait pas les mêmes arguments qui ont été donnés au premier procès. Évidemment, birumvikana ni mu rubanza rw'ubujurire ashobora kubamo ibinyuranye n'ibya mbere ariko twe ntabwo ariko tubyifuza kuko dukora ibishoboka byose nk'uko twabikoze na mbere kugira ngo Pascal Simbikangwa yongere hanwe no mu bujurire. Uruhande rutazanyurwa n'umwanzuro w'urukiko mu bujurire amategeko y'Ubufaransa ateganya ko ashobora kwiyambaza urukiko rusesa imanza ndetse n'urukiko rw'Iburayi rw'uburenganzira bwa muntu. Maître Richard Gisagara arasobanura uko bigenda. Ubujurire bwa buri muntu ntago urukiko rusesa imanza rubwemera rurabanza rukareba niba ubwo bujurire koko bufite ishingiro bwasanga bufite ishingiro bukaribwo ubwo ngira bwemera gusubizamo urubanza. Nukuvuga ngo urukiko rusesa imanza rwiga gusa rureba gusa niba hari itegeko ritubahirijwe. Nyuma urukiko rusesa imanza nabwo ntago biba birangiye kuko Ubufaransa buri muri Europe muri Europe akabaho urundi rukiko hejuru rurengera amategeko y'ikiremwa muntu. Umuntu wese utanyuzwe wacira urubanza burundu mu Bufaransa agasanga hari aho wenda uburenganzira bw'ikiremwa muntu butubahirijwe ashobora kuregera urwo rukiko. Pascal Simbikangwa mu rukiko rw'i Paris yakatiwe igifungo cy'imyaka 25 nyuma yo kumuhamya ibyaha bya jenoside ibyaha byibasiye inyokomuntu n'ubufatanyacyaha muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda hari mu kwezi kwa gatatu kwa 2014 mu rukiko rw'i Paris mu Bufaransa. Biteganyijwe ko rubanza ruburanishwa kuva tariki 25 kwakira ruzasozwa ku ya 9 Ukuboza uyu mwaka. Gracien Korimana, Televiziyo Rwanda, i Kigali.